Imodoka yavaga ahazwi nko kuri rura itambika ahazwi nko mu Kiyovu cy'abakene yerekeza ku bitaro bya Muhima yaje kugonga umumotari akaguru ke karangirika kugeza nubwo aba baturage bavuga ko aka kaguru kacitse. Ariko ikibazo cyabayeho nuko imodoka yasanze umumotari mu mukono we hanyuma iramukubita yagwa muri rigori. Ni pine y'umushoferi yari idafunze neza yaturutse hari iri kugenda ijegajega izungazunga mu muhanda ihura n'umumotari hano yari ahetse umuntu iramukubita itagwa hari muri borodire ukayo ntabwo navuga ngo ari uyu w'imodoka ngo ni urwango yari afitiye motari kuko indi cyo umuntu yashingiraho cyayakwifuza nuko motari ukorewe impanuka yahabwa ubutabera asiransi ikinyabiziga kimwangije gutya dore ko hatakarije urugingo rwe rw'umubiri bakazamuha indishyi basi no mu mugabwe akazabasha kubona ikimusindageza mu zabukuru kuko amagufwa yashwanyagurutse kuva hasi kugera mu hano gusa ariko bakomeza bavuga ko bitewe n'imiterere y'uyu muhanda utagira ibimenyetso biyobora abayobozi b'inyabiziga ngo ari kimwe mu bishobora gutera impanuka muri uyu muhanda ni nayo mpamvu kenshi abantu banyuramo bihuta bitewe n'uko batarawurangiza ngo bashyiremo ibisabwa byose na kamera rero abantu hano baba bagende ko na polisi birimo bakagenda bihuta rimwe na rimwe ugasanga habaye impanuka ubwo abashoferi mbere yuko ajya mu muhanda ajye muri controle technique nyuma ubwo aba police nayo igomba gukaza umutekano mu muhanda ko ntekereza ko hano nta na dodane zirimo by the way ku ruhande rwa KIGALI Emmanuel ni umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda yahamije iby'impanuka agira ati nani impanuka yabaye mu gihe cya saa cyenda n'iminota cumi n'itanu umuhanda wa uva kuri rura kugira ngo ure mu Kiyovu cyangwa se ku Kiyovu cya Kenya utera hariya hafi n'ibitaro bya Muhima ku imodoka rero leta rava fo yari itwawe n'umushoferi witwa Pirate Benjamin bigaragara ko uburyo yari itwaye mu muhanda atatwaye ko yagombaga gutwara kuko yagonze umumotari amusanze ku gisate cye cy'umuhanda aboneka akaguru ku buryo yakomeretse bikomeye tujyanwe kwa muganga kenshi aha ni naho ahera asaba abayobozi b'ibinyabiziga kuzajya bigengesera bagakoresha umuhanda neza isobanuro nta kindi ni uko mu mihanda yose iri gukorwa ntabwo abantu bitwara nk'uko babonye nubwo baba hatarajyamo iyo mirongo mu gihe cyose imihanda iri gukorwa cyangwa se itarashyirwamo ibyo bimenyetso ajya mu muhanda bagomba kwitwararika n'ubundi kuko twibutsa abantu buri gihe ko umuntu iyo agenda mu muhanda ntagomba kwitwara nk'aho ari we wenyine uwo muhanda wakorewe agomba kwibuka ko ahuriramo n'abandi ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavaga aha uyu wakomerekeye muri iyi mpanuka bikomeye yari ajyanywe kwa muganga ngo abe yabasha kwitabwaho ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali nunamuhanya kuvuga ngo ekarangwa ntabwo yanehora mu ntobo rimwe nk'igipesi nani sijya ariko ibaho bayikurahe n'abaturage mu karere ka Rutsuru bavuga ko ngo ari abakobwa bananirwa kwakira ubukene bwo mu miryango bavukamo ngo ibyo bigatuma mu gihe bakeneye amavuta n'imyenda igezweho bajya kuyishakira mu busambanyi ushobora kuba ufite ababyeyi b'abakene ukaba wabura amavuta inkweto wabisaba ababyeyi babikwima nyine ugahitamo kwiyandarika wahura n'umuntu nyine nk'uyu nguyu ufite amafaranga akaba yayaguha mukaryamana nyine akabaguteye inda gutya njye abana banjye ndababwira bakanyumva ndabwira akanyumva bemera ubukene bakaguma aho ngaho bakirira ikitoki cy'amazizi ntabona ikijumba bakarya ariko nta mwana wanjye yandareka mu gihe benshi mu baturage bavuga ko ngo bigoye kubona umukobwa ukiri isugi muri iki gihe uyu musaza avuga ko ngo abakobwa bajya bapima ngo bagasanga bakiri isugi kw'abakobwa banjye se nta n'umwe ukubagana ko mbizi dore nk'uyu nguyu n'umwuzukuru wanjye ararangije asita medikali urumva reba uko angana uko yagiye n'ubu ni isugi abandi rero sinamenye ni isugi pe warabipimye se amaso arande andareba ndi kubona macho ni isugi pe hari umwana umaze kugira imyaka 20 n'ingahe akaba atarigeze asama inda njye nemera ko umwana wanjye atishinze bashoboka dada nani sijya ariko ibaho
bayikurahe nanone kandi abaturage bakomeza basaba abakobwa kunyurwa n'ibyo bahabwa n'ababyeyi ngo ari nako birinda kwiyandarika ingenzi nyine ni ukwiyakira mu buzima bwose barimo bagakora n'abatega amaboko bakamenya kwakira kondisiyo barimo akenshi utiyakiriye nyine niho ujya gushaka ibyo udafite ugatanga n'ibidakwiye gutangwa mbese inama nabaha ni ukutiyandarika bakaguma mu buzima bavutsemo icyababera cyiza ni ukwihesha agaciro bagakora amaboko mu mufuka bakagira icyo bakwigezaho ubwabo badashakiye ubuzima mu gusambana ku murongo wa telefoni BTNT biganira n'umuganga Marie Chantal umuyobozi w'akarere ka Rutsiro wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yadusubije muri aya magambo agira ati icyo twigisha abana b'abakobwa ni ukwitwara neza bakiga bagakora bakirinda gutwara inda zitateganyijwe iyo witwaye neza ugasabwa mu bindi bivugwa n'abaturage ngo ni uko urubyiruko rwagakwiye gukomera ku muco w'ubudahemuka ngo ari nako bihanganira ibishobora kubasunikira mu busambanyi kugira ngo batagerweho n'ingaruka zitandukanye harimo gutwenda zitateguwe ku bana b'abakobwa kwandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ndetse no gushyikiriza amashuri yabo Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro ni mucyo Liliane uturutse mu majyepfo Rwanda mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Nyamiyaga mu kagari ka Bibungo uri gutabariza nyina umubyara witwe Pefani umaze igihe kirekire cyane arwaye kanseri y'inkondo y'umura nk'uko asobanura iby'ubu burwayi bwa nyina mfite mama wanjye arwaye kanseri tukaba nta bushobozi dufite bwo kumuvuza twirutse mu buyobozi kuva mu kwezi kwa munani ngirukamo bansiragiza ntibanambwire ko nta n'ubushobozi basi wenda bafite ngo mbe nabyakira siyare rero uko mugezeho arambwira ngo azampanga 2020 byitike nkamubaza nisi 2020 itike kugenda nagari ikibazo nge nashaka ko mwankore ubuvugizi nyine mama wanjye akavuzwa n'ubu nyine ari mu rugo kubera ko ibyo bamukora byose n'inshinge bamutera nta mafaranga twatanga mama rero yafashwe mu kwezi kwa mbere k'umwaka uyu mwaka tugiye kurangiza ejo bundi azaba yujuje umwaka arwaye kanseri y'inkondo y'umura ubu ngubu ari Kanombe ariko nyine yatangiriye Centre de Sante yacu agikina zikuri hopitali bamwohereza Butare ubageze Kanombe akomeza asaba abagira neza kuba bamufasha kugira ngo nyina ashobore kuba yavurwa ngo akire twebwe icyo twifuzaga ni ubufasha bwo kugira ngo avuzwe nyine n'undi mugira neza waba afite umutima wahata nawe yadufasha kugira ngo avuzwe yabushyira kuri telefone nimero yayo ni 079 82 86 76 ibaruye kuri Nikuze Pefani ubuyobozi buradusiragiza nta kintu budufasha tukaba twifuza ko mwadukorera ubuvugizi nyina akavuzwa dore nta bundi bushobozi ni twe bana twenye nafite nta handi hantu yakora Remi Ngabo nziza BTN TV ho mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Nyamiyaga mu gitangira ry'amashuri yisumbuye na za kaminuza ugende ku ngenga bihe y'umwaka w'amashuri 2023-2024 haba mu biga mu Rwanda ndetse no hanze yarwo kuri ubu binyuze mu bufatanye n'ikigo gisanzwe cyorohereza abifuza kugana kwiga ku mugabane w'i Burayi Bright Scholar Center bagiranye amasezerano yo korohereza abanyeshuri muri kaminuza ya WSG yo mu gihugu cya Poland Mutoni Liliane umukozi mu kigo cya Bright Scholar Center isanzwe ifasha abajya kwiga mu mahanga yagarutse ku mahirwe abifuza kujya kwiga muri Poland bafite hari amahirwe menshi yigabanyirizwa rya amafaranga ya Minervale ku bantu bazitabira iki gikorwa kizabera kuri hotel ubumwe hari scholarships zitandukanye guturuka muri WSG ku banyeshuri bifuza kwigayo hari amafaranga babagabanyiriza kuri Minervale no kuvuga ngo ntago ibiciro biri hejuru cyane abazitabira tuzabafasha kuhita batangira gukora applications hanyuma n'abatazashobora kwitabira bazadusangaho dukorera nabo tukaba twabafasha gukora applications Bright Scholar naho itubafasha kubona ibyangombwa nka tubafasha muri process ya visa tukaborohereza ku buryo bitabakomerera kuba babona ibyangombwa mu buryo bwo kubafasha gutegura dokima zose zikenewe
kugira ngo babone visa biboroheye. Mikolai Marsishaka intumwa ya kaminuza WSG yo mu gihugu cya Poland yavuze ko iyi kaminuza ari imwe mu zigenga ifite amasomo y'ingenzi nkenerwa ndetse inafite igabanyirizwa ku bazagana kwiga muri kaminuza. Probably many of you have heard about this university and right now for the first time. Birashoboka ko benshi muri mwe mushobora kuba mwarumvise iby'iyi kaminuza, ariko kuri iyi nshuro ya mbere tuje ngo duhure namwe kubifuza kujya kwiga hanze y'igihugu. Mu nama iteganyijwe tuzahuramo n'umufatanyabikorwa wacu Brad Scholar Center. WSG ni imwe muri kaminuza zigenga muri Poland. Tubafitiye amasomo y'ingenzi mu buzima arimo ay'ubwubatsi, mechatronics, amasomo y'ubucuruzi mpuzamahanga n'ubuganga. Bizakugira umuntu w'ingenzi no kugera ku ndoto zawe. And person who will pursue the career of your dream. Veronique Scola ne waturutse muri kaminuza ya WSG avuga ko ari kaminuza imaze kugira umubare munini w'abanyeshuri b'abanyarwanda bityo ko bizanorohereza abandi basifuza kuyiganamo. We come from Bydgoszcz and Bydgoszcz it's a city in heart located in heart of Poland. Beautiful as Kigali and full of Rwandan students. Turutse mu mujyi wa Bydgoszcz uherereye hagati mu mutima wa Poland. Ni umujyi usa neza nka Kigali ufite abanyeshuri benshi b'abanyarwanda. Tukaba twaramaze gutangira kungenga bihe amasomo. Tumaze kugira umubare munini w'abanyarwanda biga muri kaminuza yacu. Iyi akaba ari nayo mpamvu nyamukuru yatumye tuza hano ngo tuganire n'abandi mbona nkubone, tubasobanurire byinshi ndetse tubashishikarize kuza kuri kaminuza yacu. Bydgoszcz muri Poland. Abatumwe bifuza kujya kwiga hanze biteganyijwe ko kuri uyu wa gatanu muri hoteli Ubumwe iri mu mujyi wa Kigali hariho hazatangirwa ubusobanuro bwimbitse kuva ku isaha saa tanu kugera ku isaha y'isaa saba. Icyiciro cya mbere aribwo bazaba bari gusobanurirwa banuzuze ibisabwa ngo bajye kwiga muri Poland, naho icyiciro cya kabiri ni kuva ku isaha y'isaa cyenda kugera ku isaha z'isaa kumi n'imwe. Javier Kamanzi, BTN TV, mu mujyi wa Kigali.